Ndareba kabaye danger, mbe nicaye, wenda iraduwe kuko agiye mu kazi, wenda niwe uri buzana turi burye saa sita. Ubona iminsi imeze nabi. Ako se mwana wese we kuri hano? Kugira ngo nkwiyemere, wenda mbona ushaka kuzana ibyo gucya byo kwibera neza, kandi n'uburyo tumeze hano. Ariko ubushize warandabuje. Iba ngo urazana mushiki wawe, yewe we. Sha nanjye Harya ute? Naje kubitekerezaho nyuma nsanga nari nakoze amakosa. Ntabwo ari sata. Nari nakoze amakosa, ariko nyine nari nagiye gusura mu rugo, kumva nyine barwanira kuza i Kigali. Buriya yari yaje atanambwiye, nyine mbura ukundi kuntu nabyitwara amatungo. Yewe ngo araduhombya. Burya yakinyaga karoti se sha, warabibonaga? Za Ntoryi zirimo se njyemo n'ikinyere basi rumwe. Ngende kumva n'igifu cyarangiye njyewe. Yaranyishe pe. Mana tabara. Tabara Yezu w'i Nazareti. Aho ntitugiye gusubira iwacu n'amaguru. Yewe noneho nasize mu rugo mbihenuyeho ananjye. Njye se sha sinasize nibye abaturanyi inkoko. Ubu turabikora ute? Turarya gute uno munsi? Mfite 2500 kuri telefone. Wenda 2500. Niyo turi buze guhahisha. Turarya ruzungu nimba ari 2500. Gusa ntabwo nazarya. Ntabwo ari byiza. Ntabwo nazaryongera. Mbega abakire, gusa se yaba ari aha ngaha? Ngiye kumuhamagara mubwire ko arahari. Ubwo ntabwo habura kuba ari aha. Mbega abakire, niyo mpamvu ubundi rubona i Kigali aza muhamagara. Alo? Ugeze he? Yesu we, mwese kuki waje utambwiye? Nawe uba uri kunkora amakosa mananjye. None se wowe kuri umusazi, ibipangu byose byiza biri i Kigali nibyo tubamo? Inzu nziza ntabwo ari izanyu. Ese ubwo mwebwe muba he? Mfate moto. Ese ubu ngubu nindenga aha ngaha ndeba ariho heza, ubu ngubu koko mwebwe se ubwo muba he? Ntabwo muri Kigali se? Nta kibazo, reka njye kuyifata. Mbega abakire b'i Kigali koko. Sose gwenishishe. Ngo iki? Ntabwo uzi ibimbayeho. Nawe sister wa kabiri nagiye kuza reka mbwiye. Tambwira ko bya 2500 ugiye kubikuramo itike. Asanga ari nayo bamuciye simbizi. Kubera ko nanjye Uramwishyura cyangwa arishyurira? Nizere ko agiye n'ahandi hantu hatari hano, kuko hano rwose urabibona nawe. Urabibona rwose. Oya, oya, rwose. Umusatsi sinanjye ni ukuri kw'Imana. Numva muvandika nkubwire sigo, mumbabarire biriya 2500 tubirye neza dutuje. Si umumotari umuzanye ndamwishyura iki kambwiye ko nta tike azanye? Mbwiye ko nta tike afite. Ubu ninjye ubwenge mfite ntabwo bunyemerera kuba mu cyaro, si ubu nabitekereje gutya. Ariko dara na mama noneho aho bari hose, aho bazambonera bazanyica, sinzakiranuka, ariko se nzasubirayo wa? Uri mu kazi? Mba nyine hari umuntu ashaka kuguha kuri telefone. Umva ino mihanda yanyu i Kigali umva yancanze, ahubwo ndi kugira ngo nguhe motari umurangire nyine. Yes, mwaramutse. Mota ngo muhagaze he? Nimuzamuke. Aho ngaho ndahazi. Aho yambwiye ni hano, ndetse niba wenda yaba yarimutse, aho ubundi aho narinzi ni hano, ariko aranyishyura andi mafaranga arongeraho nibura 500 kubera ko imihanda yaho warenze ukuntu yabaye. Ibibazo murabivugana, njye ntabwo nabizi. Agomba kunyongera amafaranga, naho ubundi ntabwo nabyemera. Mbanze muhamagare twumve nimba ari aha ngaha. Umva sister, utaramuhamagara arongeraho amafaranga. Kandi ahantu waje wari uhazi se ugarongeraho amafaranga y'icyo wari uhazi? Nta jewe ujya nari mpazi ntabwo ariko mpasanze. Imihanda y'inaha yarapfuye, urumva ntabwo bakora umuganda. Ngira ngo warebye na moto yanjye ni ukurinda kuyijyana mu igaraje. Olivi, ko twahageze? Reka nze nkurebe. Muhagarare kuri icyo gipangu cy'icyatsi kibisi. Yego, aho hari igipangu cy'icyatsi kibisi twahageze. Ahubwo ngwino turebe. Mva muvandi, urongeraho amafaranga ku mafaranga twavuganye. Urongeraho 500 gusa. Mbese kuki mudakora imiganda? Warebye imihanda ukuntu yapfuye. Icyangombwa ni uko twamushyikije, ngiye kuba ntamushyikije. Nayo nari mfiteho gusa. Kuba twavuganye ntabwo bivuze yuko umuntu adashobora kwisubiraho gusa. Kandi aho mutuye natwe twavuganye. Nta kundi nyine, ubwo ngubwo nyatayemo nyine. Asaba ko ndeba utava kuri moto batagiye kuryoherwa n'imihigo i Kigali, uzareba ko utava kuri moto y'abajetse igende. Urabona wari uyigumye, washakaga se gusubirayo? Umunyenga wari uryoshye. Ndakubona utazabishobora we tu. Mota murakoze. Za murakoze namwe. Kigali nureba nabi izakota. Kagendere. Sawa, kanigendere. Atinze mutasabanje gucisha. Hano iwanyu ni byiza. Uzi mu ndatu twabwiriye iwacu kwa wawe ndi umwana. None umuzanye natwe. Nawe ni ubundi. Kuramo inkweto winjire ni karibu. Nanjye nzikuramo. Nose uyu nguyu uko yinjiye. Nose nawe arinjira. Nusa no sika musaza wawe. Nuko nguko se. Chérie? Oui? Wazaniye telekomande abanyirebera amakuru, bari nakubwira. Manza nari nayijyanye muri bino byumba. Kuko nanjye mba numva narushye muri salo. Urananiwe mama chérie wanjye. Wicaye. Dore ngiyi telekomande. Amakuru yawe se? Neza amakuru se. Nanjye mba numva narushye. Numva muri salo nahahaze. Kadushyira amakuru mbanireba. Oya sigaho reka. Tuganire turi amakuru. Reka gucana televiziyo amasaha. Mpamagaye inkura mu cyo umbwira ko nkeneye ko tuganira, none ugiye gucana televiziyo gusa urumva nagukundira ahubwo mbwira ikintu mpamagariye. Nta kibazo cyo mwamagariye cya gihe. Agiye mu cyaro kureba n'aya masambu. Ese wa mugani ka gasaza mwahuye ngo ni kanda amazi byagenze bite? Kanda amazi twarabonanye. Aracyari aracyari umunywi. Aracyari umunywi. Mbwira ati wamusanze mu kabari se? Namusanze mu kabari. Kanda amazi ukimukubita amaso mu kabari wasanze ameze ati? Yari yanyweye. Aracyanywa. Nasanze amaze amacupa 12. Gwiki? Ni ukuri. Nasanze amaze 12 yose. Gwiki? Ubwo abana akabagaburira iki? Bari abana be buri abatunzwe n'iki? Afite umugore azi gukora, aje umugore nawe araza, yaramukubitiye mu kabari. Chérie ntuzamukubite mu kabari biriya ni bibi. Akora umugore agukubitiye mu kabari. Chérie we urabona ko urukundo rurimo aha mu nzu wajya kugira aho ugera kwa kanda amazi koko. Reka twe turi abantu bakuru tugomba no kwiyubaha, wagakenera ukakanywera mu rugo nta mpamvu yo kujya kwisebisha mu kabari. Icyo gukundira mama. Ahubwo se chérie mu kanya abana bamaze kumamagara bambwira ko bari kuva ku ishuri. Sinzi rero ko turi bwabakire, nari maze guhamagaza hahandi dukunda gukura isosi y'ifi kugira ngo tubashe kubakarangira. Ubatekere neza n'amasombe. Ubwo bavuye ku ishuri bakawunga kabageza rwose. Ubatekere neza. Ibyo ni byo. Ubatekere neza, ndire hari amafaranga nyine ugenda ubahahire. Nta kibazo. Ko mu kanya nanjye ndajya kureba za nzu ko zimeze. Abapangayi reka baraho nabatesha mutwe. Baraho nabateka mutwe burundu. Nibyo. Buri saha buri segonda nzaba hejo. Abana bagiye guturuka ku ishuri nta kawunga dufite mu nzu nta muceri ibintu byose byarashize. Ndaza kubirukana. Ugomba kubikurikirana nk'umuntu w'umugabo wo mu rugo rwose. Nta kibazo chérie, ndaza kubikurikirana neza. Mba mbona witurije wabahaye agahenge. Ndaza kubikurikirana. Ndabirukana. Ndabakura amaza n'abandi. Okay, ntacyo ubwo ntegereje kujya kubareba. Ahubwo genda vuba ushaka amafaranga, ugendere amafaranga yo kuri butike wahera abana bazava ku ishuri abatekeye. Nta kibazo ngabakira ngacana televiziyo yawe ndasigara ukirongo. Njye washatse naho abandi baracumbikiye abagore. Reka njye nireba televiziyo n'ubundi ibyiza nabigezemo. Nongeye mu rugo kweli. Ndabona harahindutse rwose. Ariko uretse gato iyo yageze ku gasoko hari igihe asigaye agafunguzo hano hasi basanga ariho yagashyize nta karimo. Abari abavuna amata bapangayira ntabwo bazapfa. Basanze turimo kubavuga none bamvunye amaguru ariko kazajya kubareba. Abanyana bareba aho gahoro baribwirije noneho bakabereye. Ko byasa kose barimo. Bana banjye muraho neza. Nanze bana bavuna amata y'abapangayi. Yo, twebwe kwisi kabisa twaje. Karibu karibu. Urabona umwana wanjye ni wowe. Nawe bana bavuna amata y'abapangayi. Oya, maze mwicaye. Nitwe twahageze. Karibu bana banjye. Muri amahoro se. Turaho denye. Maze ute. Isaha ni isaha. Ndabona barananutse. Nashize umuragira akabanga k'ishuri. Meze neza. Yangananuka. Wabaye igikara nawe. Ni inzara. Buri munsi kawunga baduhindurira ibijumba urumva se twabura kubyizikara. Nibyo kabisa. Ntibyabura amasomo ameze neza. Amasomo ko nayatsinze. Ibizamini barabitsinze. Minerval watanze rwose. Ntugire impungenge. Nzabireba. Twabibyaje umusaruro. Hano muzatuvuganire ibiryo babyongere. Ko na tutarananutse ko ibiryo baduha ntabwo bihura. Cyangwa se tuzayagabanya. Wapi ntabwo bingana. Inzara yayo. Niko mwabona ko Kigali ari nziza. Byadanje. Uko bwije uko bukeye kuba nshyashya. Ngiye kubatembereza ahantu rero habiri heza. Wabonye Kigali ari nako nisigaye imeze. Wabonye convention. Wabonye convention. Muzahitamo na mama wanyu yarabyemeye aho muzahitamo. Kuko se ahantu hose nzahitamo muzahanjyana cyane. Imana we, Imana ishimwe kabisa. Yaracitse turuhiranye mwebwe abana bacu. Ariko nibyo natwe tuba tugomba kubigaragaza nk'abana tuba tuvuye ku ishuri. Tukabazanira amanota meza. Wumvisha kuri Noheli? Noheli. Oya ni bunani. Kuri hano wenyine mama bimeze gute? Mama arabona gusuzuza bagiye kubakurikiza, bagiye kugukurikiza. Oya. Aramba kamaze kunanirwa. Ubu ngiye kubona ka petit frère. Chérie. Chérie. Ngwino usuhuze abana mugore mwiza. Bahageze abana ngwino basuhuze. Ahiye koko. Mama turongeye turabonanye koko. Yesu. Ko numva wananutse washizemo. Kanaka bya bishyimbo babahutera buri munsi. Mwarimenyereye kwibyukira ku gakoma. Umva mama nimba ikintu nkumbuye. Ndaje nkubwire ikintu. Ahubwo si uko wananukira. Reka ntabwo harya akawunga buri munsi ngo ubure kunanuka. Harahiye ubu. Dore mugiye kubona akarumuna kanyu. Ariko nzakita izina. Ninjye nzakwita izina. Ninjye izina nariteguye. Ku ishuri naje ndizanye rwose. Yego nibyo mubwiretse ku ishuri se byari bimeze bite? Rwose mama amasomo yari danje ariko rwayegana. N'inzara byose ariko neka weho ho n'ibikabyo byawe. Yego uyu nguyu we ndabona ari inyama yarwo neza neza neza. Ako se wamugana ubu wabaye ikirago. Murabivuga ntabwo mubizi. Ako ni akawunga gusa. N'intambara. Ese ntabwo kibagira bya bintu bita ngo ni ubushoka babarurira uturyo tugeze hano. Intambara kuri taburo urayizi. Umuntu uburegeye. Cyo bita kuregera baki. Papa wanyu agomba kubahindurira ikigo kiriya kigo ntabwo nagikunda. Nk'ubwo uvuze ibintu nari natekereje. Nari nabuze ahantu ndi buze kumuhera. Nesanga batize neza nzabahindurira. Hari ikindi se dukorera ni n'ababana. Urabyumva nyine byose ni weho bireba. Ukuntu mwabaye abasore bana yanjye. Gusa ndishimye. Uzi karitsiye ahantu hose duciye. Abo muri karitsiye bazaga batwitegereza, bakitegereza dore abana bo kwa runaka. Batsinze. N'amabage. N'amabage kabisa. Ubu none murasa neza usibye ko mwananutse. Mwananutse abana bawe. Iyo ari mu bizami ntabwo turyama. Mwashizemo. Iyo ari mu bizami ntabwo turyama ubwo waryama. Gukoresha umutwe cyane. Wa nyuma none. Ibaze uko kwibaze. Abana nari mbakumbuye. Ni kureba naho mu gikoni bigeze. Cyane rwose. Ese mwabana mwe mugira ngo byo ntiba bindemereye. Mwamubona ntarushye koko. Ese vi hano haracyari Ay. Byihorere. Imfura na se ngo babangana. Wabyumvishije? Hano hari abapangayi banzunze. Barasakuza se shabishyura. None se babandi twazemo nabo bakibamo. Niba bikiri biranyishyura se ahubwo ariko ndabyirukana. Amezi amaze kuba atatu. Barashomye. Muze dukora iki? Barashomye. Wenda birukana ibyo ngibyo. Nushaka ko bakuyemo two twaje se naje twaziberamo. Oya, niho dukora amafaranga yo kwigisha na n'aya mazu. Wenda birukana ishyiramo abantu. Ko naze numva urusaku simenya ahantu biri guturuka rwose. Abana banjye rero nta wundi murage ni ukwiga, nta bundi bushobozi tuzabaha, nta yindi mitungo dusigaye dufite, ni ukubigisha namwe mukagira mute mukiziteza imbere. Oya muzatuvuganire bongere ibiryo. Mukanya umva nawe. Mukanya musaza hari ikiganiro rero nuko umusaza umuriro ugiye kuri televiziyo. Umuriro uragiye? Umusaza ugiye. Chérie. Karame. Ngirana mubwire. Rwose intege zabaye nkeya. Reka nayo ndi kukareka mbona narushye. Urimo gutunganyiriza abana? Cyane rwose. Nakwitabye. Nzanye icyo kwambara njye kureba abapangaye ko bimeze. Kakanya se ugiye utanariye? Wenda asanga bihe nta kibazo musangire n'abana. Ndamusanga buhose. Oya ndatebuka ndatebuka. Ubuse ko iyo urindira ukabanza ugakuramo. Oya nta kibazo ndatebuka mugore mwiza. Asanga buhoze pe. Oya nta kibazo. Oya ndatebuka ndatebuka. Agera utebuke se bari abantu bawe nabonye ari tesha mutwe bamara kwishyura. Ariko ndabirukanamo ngiye kubakuramo. Ngiye kubakuramo bose humura. Ndabona. Bakuramo dushaka amafaranga y'aba bana bazajyana ku ishuri. Igihembwe cya ngo cyageze. Nanjye reka nze ntegurira ameza abana rero. Ntabwo tumutegereza. Oya ntabwo mwabategereza mwebwe mwamushonje. Barashonje barashonje. Reka mbayazanire ku meza. Rero namwe musigaye mujya musigara muganira. Musubire mu masomo mwagiye mwiga muri ahantu mwatsinzwe. Si byo? Se papa waguherekeza tukajya kwishyuza amafaranga kugira ngo uzaba udahari nzaze njya no kuyishyuza. Aya muracyarushye buretse guma aho ngaho buretse muracyarushye. Mbanze nduhuke. Babatekere babagaburire neza. Ariko mbaza ngo nkumbuye iki? Ibiryo byo mu rugo uriya kumwe rimaze kundambira neza neza. Aho koko nabonye utangiye kwihemeza iyi vakansi wowe. Ariko se mana aka kanya utangira kwigira nka papa kubera uzamuye amaguru ku ntebe. None harya ngo nuko yakubwiye ngo imfura ingana na se cyane. Kagenda nawe. Akare rwose nawe uba ukabije ku kantu ntabwo aba ari sawa. Gusa agasanga wayazamuye. None wowe wakabije. Tugaragaza ibyo wiga ku ishuri. Twagira ngo wiga mu bafurera cyangwa mu bapadiri. Nanjye reka njye kwibebeza kuri mama rwose. Genda ntacyo ujya wibebeza kuri papa nanjye ndasanga mama. Genda guha akabere. Uzajya ugasangira n'uriya se ugiye kure. Uriya nyine urumva. Kabucura kagomba kubona byose. Bite sha? Bite? Mwiriwe. Mugenzi wawe hehe? Olivier. Olivier ngwino hano baragushaka. Bite? Zino nzu mwaraguze, mwarahawe, murakodesha. Turacumbitse, so bavuze ko turacumbitse. Mukamara amezi, ukwezi kumwe, abiri, atatu. Mutarisha. Rwose akazi karabuze. N'amagambo menshi. Mu gitondo nagiye mu kazi. Muzinge mugende. Muvemo. Kuzinga ntabiri. Bose watubabareye kuko ukaduha nibura ibyumweru bibiri. Ndabasezereye nta kindi. Bose tubabare pe. Tubabare ibyumweru bibiri. Niyo cyaba ari igice cy'umunsi. Navuze byarangiye kandi. Bose twihangane twe n'ubundi amezi yose twari tubanye neza mana bose tubabare pe. Bose turafunze tuno dukwiye n'ukuri kw'Imana. Muzinge nta kindi. Ubwo navuze. Bose ni umwana mwiza rwose bose tubabare rwose. Oya se ni uwanyu nawe? Ni uwacu. Umwuka byara. Bose. Naje kuba aha ngaha. Ndaje nje kwa bana ni kwa musaza wanjye. Ndamutse mbirukanye. Cyo cyane akibura. Kandi abonye kimeze neza. Kirasa neza. Aya. Uziko bijya kugenda?